Ashimwe waramutse neza uyu no munsi wanje uyu no munsi wawe ukubera umunsi mwiza reka ubuntu bw'Imana bwuzure mu buzima bwawe bugushoboze gukora iby'Imana ishima uzajye ugambirira uvuge ngo buri segonda y'ubuzima bwanje buri munota ungize habe mu bitekerezo habe mu bikorwa habe uburyo mbanira abandi bizajya binyura Imana yanjye ubikoreshe nk'igitambo cyanezeza Imana wibuke ko amaso y'Uwiteka atajya kuvaho n'amatwi ye ahora ateze amatwi ibyo uvuga uzajye ubikora rero nkugambirira kunezeza Imana ubuzima bwawe buzahemboka kandi umwami Imana azabinezererwa. Reka dufatanye gusoma ijambo ry'Imana turacyari mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ku gice cyaho cya cumi. Ku murongo wa mbere ngo icyo gihe Uwiteka arambwira ati wibarize ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere uzamuka usange ku musozi kandi ubaze n'isanduku mu giti. Ku murongo wa gatatu nuko mbaza isanduku mu mushita mbaza n'ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere nzamuka uwo musozi mfashe ibyo bisate byombi mu maboko. Ku murongo wa kane yandika kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditse mbere ariyo mategeko cumi Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi ari hagati mu muriro kuri wa munsi w'iteraniro Uwiteka arabimpa. Uwiteka yongeye kwandika kuri amabuye muri buka Mose yari yamenye cyanyama no kugasanga ubwoko bwiyangije bwasubiye kuramya ikigirwamana hanyuma Uwiteka amubwira uko abigenza ongera ubaze ayo mabuye ubaze n'isanduku zayabikamo ongera uzambuke kuri uyu musozi azamutse no ku murongo wa kane haravuga ngo yandika kuri ibyo bisate inyandiko y'Imana yandika kuri ibyo bisate amategeko icumi bagomba kumvira barayumviraga ubundi ntibayumvire niko bimeze na n'uyu munsi dufite inyandiko y'Imana dufite ijambo ry'Imana twahawe uyu munsi abana b'Imana benshi barongotanira hirya no hino bibaza ngo Imana iramvugaho iki iranyifuzaho iki umugambi wayo ku buzima bwanjye nuwuhe nyamara dufite inyandiko y'Imana umwanzi arabizi ku ijambo ry'Imana rya gutunga ukagira ubuzima buhembutse umukristo wese wita ku ijambo ry'Imana urihozaho umutima ufata umwanya wo kurisoma akaritekerezaho ku manywa na ninjoro wese agira ubuzima buhembutse bwa buzima tuvuga ngo bumeze nk'igiti cyatewe hafi y'amazi iyi ni soko yabyo ahangaha niho biva kuko umwanzi abizi atuma tutabyitaho atuma ijambo ry'Imana rigenda ryamburwa agaciro ribura umwanya mu buzima bw'abakristo uburyo umuntu atajya kurisoma akabarasinziriye akabararangaye akabashobora kurangiza igice nta kintu bimubwiye ariko nkubwire ngo iyi ni inyandiko y'Imana tekereza Imana umuremyi w'ijuru n'isi waduhaye Kristo uwo twifuza iteka kumenya ibyo dushaka n'ibyo twifuzaho ariko kutita ku nyandiko ye uko yanditse ku mabuye Mose akayamanukana niko yaduhaye iyi Bibiliya. Bibiliya yanditswe n'abantu bahumekewe n'umwuka w'Imana ni inyandiko y'Imana burya utunze muri telefone yawe utunze muri kiriya gitabo uyisuzugura n'uyitaho ubuzima bwawe ntakabuza uzahinduka. Ku murongo wa munani ngo muri icyo gihe Uwiteka arobanurira umuryango wa Lewi kuremerwa isanduku y'isezerano ry'Uwiteka no guhagarikwa imbere y'Uwiteka no kumukorera no guhesha abantu umugisha mu izina rye uko biri na bugingo n'ubu nicyo gituma abalewi batagira umugabane cyangwa gakondo muri bene wabo Uwiteka niwe gakondo yabo uko Uwiteka Imana yawe yababwiye. Iki gihe duhagazemo ntabwo kirimo abalewi n'abatambyi ariko Imana iracyahagurutsa Imana iracyatuma Imana iracyahamagara iracyashyira imihamagaro itandukanye mu mitima y'abantu iracyasanga abantu basanzwe b'abakristo basanzwe bavutse ubwa kabiri ikabashyiramo imirimo yayo ikabatera umuhamagaro runaka bakabasanga bari mu bintu bisanzwe ikagira iki ikabakuramo ikabashyira mu bindi. Ibyo ngibyo akenshi tubigendanamo umutima uhagaze twibaza ngo tuzabaho gute ese ko ari ibintu runaka byatwunguraga n'ibindi bindi bitandukanye simvuga kunebwa umuntu arimo kujya gukorera Imana simvuga kwihimbira ariko ndavuga abantu bahamagawe n'Imana ahangaha Imana yarabwiye ngo abalewi nta yindi gakondo bagira muri bene wabo ariko njye Uwiteka ni njye ubabereye gakondo ni njye murage wabo nagira ngo nongere gutinyure niba hari umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwawe ufite ibintu runaka gutesha byasaga nk'aho ari inyungu nagira ngo ngo gakondo yawe umurage wawe ni Uwiteka. Imana yitaga ku balewi ntabwo uyu yananirwa kwita ku bakozi b'Imana Imana iguha umugisha Imana ibigushoboze. Ku murongo wa cumi mara kuri wa musozi iminsi mirongo ine n'amajoro mirongo ine nk'ubwa mbere ubwo nabwo Uwiteka aranyumvira ntiyashaka kubarimbura. Ku murongo wa cumi na rimwe Uwiteka arambwira ati haguruka ugende ujye ubu bwoko imbere bazajye mu gihugu narahiye basekuruza ko nzabaha bagihindure none wa bwoko bwa Isiraheli we Uwiteka Imana yawe igushakaho iki si ukubaha Uwiteka Imana yawe ukagenda mu nzira ikuyoboye zose ukayikunda ugakoreshereza Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose ukitondera amategeko y'Uwiteka y'uburyo bwose ngutegekera uyu munsi kukuzanira ibyiza. Mose aracyabasubiriramo ibyo Uwiteka ashaka ariko yongera kubabaza iki kibazo ngo ese mwibwira yuko Uwiteka abashakaho iki
mu byukuri nta kintu witeka dushakaho afite ibihumbi by'abamarayika tutazi umubare bimukorera bimuramya bimwikubita imbere mubwira ngo urakwiriye afite abera batiyanduza batuye hano ku isi bahisemo kubaha imana ntacyo yakabaye adushakaho ariko urukundo rutuma dushaka rutuma dutumaho rutuma yongera kutwibutsa rutuma koresha inzira zitandukanye kugira ngo kubone wowe nanjye kandi ibyo witeka dushakira ni twebwe bifitiye inyungu isi yigushuka ngo byima amatwi ariko ni twebwe bifitiye inyungu anga yarababwiye ngo aya mategeko y'uburyo bwose agategeka uyu munsi nayo kukuzanira ibyiza nta kintu na kimwe imana yagusaba ku buzima bwawe kinejeje imana cyaguhombye byose nibyo kukuzanira ibyiza n'amahoro menshi asaga ameze nk'uruzi mu mitima yacu witeka nta kindi kintu agushaka nuko afite abantu afite ibintu ariko aragushakira urukundo no kugira ngo ugirirwe neza ukiri nahangaha kandi uzaragwe n'ubugingo uhoraho ku murongo wa 14 ngo dore Uwiteka Imana yawe niyo nyirijuru ndetse n'ijuru risumba ayandi kandi niyo nyirisi n'ibirimo byose nubwo bimeze bityo Uwiteka yishimiye abasogokuruza banyu ngo abakunde atoranya urubyaro rwabo rw'abakurikiye ari rwo mwe abatoranya mu mahanga yose uko biri na bugingo n'ubu nuko mukore mu mitima yanyu ibituma iba nk'imibiri itakebwe kandi ntimukomeze kutagonda amajosi aracyababwira gukomera ku Uwiteka kuri murongo wa 14 yababwiye ngo Uwiteka Imana yanyu niyo nyirijuru n'isi ndetse n'ijuru risumba ayandi kandi biri mu isi byose ni ibyayo ariko nubwo bimeze gutyo nubwo ari Imana ihambaye yahisemo gukunda abasogokuruza banyu irabatoranya namwe irabatoranya ari rwo rubyaro rwabo basaza cyangwa se abo basogokuruza banyu niko uyu munsi yadutoranyije muri Kristo Yesu najya nkwibutsa ko agakiza ari ubuntu butangaje n'ubuntu butangaje utagombye gupfusha ubusa ngo nubwo bimeze gutyo Uwiteka yabahisemo ari nta kintu abaciye icyabasaba rero niki ngo no kugira ngo mu mitima yacu dukuremo ibyanduye byose angaya ababwiye ngo nuko nimukure mu mitima yanyu ibituma iba nk'imibiri itakebwe imibiri itakebwe yabasaga nkaho igaragaye nkiyanduye kuko gukebwa k'umubiri wabo niko wakoreragamo isezerano uyu munsi si ikindi ni muri Kristo Yesu nta kindi gitambo ufite nta wundi murimo wakwemerwa ariko kwakira Kristo kumwizera ukavuka ubwa kabiri niko gukebwa k'ubuzima bwawe ubwo bimeze gutyo data arakwinginga kugira ngo mu mutima wawe ukureme icyanduye cyose biroroshye imana yabyanditse mu mitima yacu umuntu wese ajya gukora ikibi ababizi ko ari bibi nicyo abasaba ni imana isumba amajuru ni imana ifite ibituye mu isi byose byose ni ibyayo ariko iracyagushaka irashaka ko mukomeza mu busabane ku murongo wa 17 kuko Uwiteka Imana yanyu ari Imana nyamana ni umwami w'abami ni Imana ikomeye y'inyambaraga nyinshi iteye ubwoba itita ku cyubahiro cy'umuntu kandi idahongerwa cyangwa se itarya ruswa ikiri imfubyi n'abapfakazi imanza zibarengera ikunda umusuhuke w'umunyamahanga ikamugaburira ikamwambika nuko mukunda umusuhuke w'umunyamahanga kuko namwe mwarabasuhuke mu gihugu cya Egiputa angaha Mose arimo kubabwira kamere y'Imana no kugira ngo bamenye iyi Imana bagendana nayo iyari ni Imana ikomeye ni Imana iteye ubwoba ni Imana ihambaye ariko ni Imana iri juste ni Imana itemera karengane aho kavaka kagera niyo mpamvu bavuze abantu basa nk'abanyantege nke irenganura imfubyi abapfakazi abanyamahanga murabizi umunyamahanga uri mu gihugu runaka hari uburenganzira abadafite nk'ubwo abanyagihugu ariko angaha Imana iri muri ivuga nk'Imana ibarenganura ikababwira ngo barenganure ntibazarenganye umunyamahanga uri muri bo bazajya horaho bibuka ko nabo bari abanyamahanga cyangwa se barabasuke mu gihugu cy'ahandi kumenya kamere y'Imana bituma natwe twisanisha nayo iyo wibutse ko ari Imana ikiranuka idashobora kurenganya umuntu numwe bigutera nawe kugira mwene uwo mutima utifuza kurenganya ku murongo wa 20 ngo baho Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera aba ariyo wifatanyaho akaramata izina ryayo aba ariryo urahira niyo shimwe ryawe niyo mana yawe yagukoreye bya bikomeye biteye ubwoba amaso yawe yiboneye iyo ababwiye hangaha ngo Uwiteka umwikomezeho akaramata kandi izina rye aba ariryo urahira nago ariko akundi turahira ngo ku izina ry'Imana data ntago ari mwene iriya ndahiro ahubwo birimo birasobanura ko Imana niyo kwizerwa uyikomezeho nk'iyo kwizerwa niyo ifite ijambo rya nyuma kuri buri kintu cyose uyisukemo ibyiringiro byawe byose nicyo ngicyo nticyo kivuga ngo aba ariyo urahira uyishyiremo ibyiringiro byawe byose uyizere nk'inyangamugayo nk'idahemuka ibyiringiro byawe byose bibe muri ngo niyo shimwe ryawe niyo mana yawe yagukoreye bya bikomeye byose biteye ubwoba amaso yawe yibone reka Imana ukomeze uyiringire uzi ko hari ibihe bikomeye munageramo kwiringira Imana kugashira Imana y'amaboko Imana ishobora byose nta kintu na kimwe kinanira uhitemo kuyiringira umutima wawe ndurushaho gutekana Imana iguhe umugisha Imana ikugirire neza urakoze